Bavandimwe Kristo Yesu akuzwe. Nyuma y'iminsi myinshi tutaganira ku butumwa bwa Kibeho, turagarutse. Hari hashize hafi ibyumweru 2 tutavugana, kandi twari tukiri ku butumwa bw'ukwezi kwa munani. Ni Jerome Ishema ubagezaho ubu butumwa. Ndabaramukije rero aho muri hose, mwe mukunda umubyeyi Bikira Mariya nyina wa Jambo, mwe mwifuza kandi mushaka kwakira no gusakaza ubutumwa bwa nyina wa Jambo, kandi cyane cyane mwebwe mushaka kuba abafatanyabikorwa natwe mu kubusakaza ndetse no kubukurikiza, tubasabiye umugisha utagabanyije. Aho mwaba muri hose, mwaba muri mu Rwanda, muri mu bindi bihugu, tubifurije kwakira neza ubu butumwa. Uyu munsi rero tugeze ku butumwa bwo ku itariki 28 z'ukwa munani 1982. Ubu butumwa buje busoza ukwezi kwa munani, nyuma y'ubutumwa burebure kandi shingiro bw'amabonekerwa ya Kibeho yo ku itariki 15 z'ukwa munani 1982, hari kuri Asomusiyo, aho umubyeyi Bikira Mariya yaje afite agahinda kenshi, bikagera naho aririra Imana kandi asuka yamarira ku isi, kugira ngo atwereke urwo rukundo ko adashaka ko turohama mu rwobo, ahubwo ko duhinduka ngo twakire ibyiza. Yakagombye kuba himbaza kuri uwo munsi, tuzishimane nawe mu ijuru. Uyu munsi rero tugiye ku zindi ngingo. Nk'uko twabivuze ubushize, mbere y'uko twinjira mu butumwa bw'umunsi, tuzajya twibutsa inzira yo kwitagatifuza ya Kibeho. Uyu munsi rero twongeye kubibutsa incamake y'inzira yo kwitagatifuza ya Kibeho. Inzira yo kwitagatifuza ya Kibeho ni uguhitamo kuba umwana wa nyina wa Jambo, uyoborwa nawe mu butumwa yageneye isi yose, burimo izi ngingo 3. Iya mbere, gusenga ubutitsa nta buryarya, dutega amatwi ijambo. Ingingo ya kabiri, kunoza umubano na Kristo n'ingendo ye, twibabaza, twihana kandi twigomwa, ngo Kristo atwigaragarizemo byuzuye. Ingingo ya gatatu, kwakira no gutura ububabare bwose duhura nabwo twishimye, mu nyungu y'ikirenga y'ingoma y'ijuru. Inzira yo kwitagatifuza ya Kibeho ni iyi. Twese tugerageze kuyinjiramo, twumve ko izi ngingo 3 zikomeye. Noneho tuzagera n'igihe cyo kugenda tuzinjiramo neza muri iyi minsi iri imbere, kugeza ku munsi mukuru wa nyina wa Jambo. Tuzaba tumaze kubona amasomo menshi cyane yo kugira ngo dusobanukirwe. Ni mu minsi rero itari myinshi, ni mu minsi itageze ku 100. Uhereye none bishobora kuba biri mu minsi 70 gusa, kugira ngo tuzabe tugeze ku munsi mukuru wa nyina wa Jambo. Kuri icyo gihe turifuza yuko umuntu wese udukurikiye uyu munsi yakwita ku butumwa bugiye gukurikiraho, kuko buzaza busobanura neza inzira yo kwitagatifuza ya nyina wa Jambo. Reka noneho twinjire mu butumwa bwo kuwa 28 z'ukwa munani 1982. Nyuma y'ubutumwa bukomeye bwatanzwe ku itariki 15 z'ukwa munani 1982, Bikira Mariya yongeye kugenderera Nataliya kuwa 28 z'ukwa munani 1982. Kuri uwo munsi yamuhaye ingingo 3 zose zirimo ubutumwa bukomeye tugomba
kugerageza kwinjiramo, tukagerageza gusobanukirwa, tukagerageza kumva neza buri ngingo. Ingingo ya mbere, ntabwo nazanywe n'ubusa. Ingingo ya kabiri, hahirwa abatagereranya amazi y'umugisha n'asanzwe. Ingingo ya gatatu, hahirwa abatagereranya amagambo yawe n'ayanjye, ko nduzi amagambo yanjye mwayagize ibitwenge. Ngayo amagambo ya nyina wa Jambo kuwa 28 z'ukwa munani 1982. Twinjire rero kuri ingingo ya mbere. Bikira Mariya nyina wa Jambo aratubwira ati ntabwo nazanywe n'ubusa. Mu by'ukuri iyi nteruro yifite uburemere no gukomera, irimo insibo, kuko nyuma y'uko aje arira, nyuma y'amezi 8 gusa abonekeye Kibeho, iyi nteruro ngo ntabwo nazanywe n'ubusa, umunyarwanda wese yayumva neza ko bishatse kuvuga ko yazanywe n'ikintu gikomeye, yazanywe n'impamvu ikomeye. Ntabwo Bikira Mariya ajya agenzwa n'ubusa. Ntabwo intumwa y'ijuru ishobora kuvanwa mu ijuru n'ubusa. Imana sinjajwa na nyina wa Jambo sinzererezi, sininjajwa, ahubwo afite impamvu ikomeye ishobora gutuma afata urugendo. Bavandimwe, reka duhere ku bisanzwe biri muri Bibiliya, turebe urugendo tuzi rwa Bikira Mariya ruri no mu mibukiro akomeye y'ishapure yo kwishima, y'amibukiro yo kwishima. Igihe Bikira Mariya afashe urugendo akajya gusura Elizabeti, byari bisanzwe cyangwa byari bikomeye? Yarajyanywe n'ubusa? Yarajyanywe n'amatsiko se? Yarajyanywe se no kurata ibyo marayika yamubwiye? Yarajyanywe n'amatsiko yuko yumvise ko Elizabeti atwite gusa? Ntabwo ari ibyo. Ahubwo reka twumve ikintu gikomeye cyane cyari kimujyanye. Bikira Mariya amaze kumenya neza ko Elizabeti atwite kandi ari mu zabukuru, yafashe icyemezo nk'umuntu ufite urukundo kuri mubyara we, kugira ngo ajye kumufasha, kuko yaramaze kubwirwa ko Elizabeti atwite uko kwezi kukaba ari ukwa 6. Elizabeti rero yari afite inda y'amezi 6 kandi ari n'umukecuru. Icyambere Bikira Mariya yahise atekereza nuko Elizabeti yari akeneye ubufasha ubu busanzwe bwo mu rugo. Ariyo mpamvu batubwira ko yagiye akamarayo amezi 3. Yaragiye rero amara amezi 3 afasha mu mirimo isanzwe iyo mu rugo. Muri aya mezi 3 yafashaga mu mirimo isanzwe yo mu rugo. Ni igikorwa cy'urukundo, ntiyarabuze ibyo gukora iwabo, ariko yagiye nk'umuntu ufite urukundo. Ariko hakurya y'ibyo hari ikindi gikomeye. Ese kubera iki marayika yabimubwiye? Icyambere cyo turabizi ko kwari kugira ngo agaragaze ko nta kinanira Imana. Icya kabiri, yarazi koko Elizabeti akeneye urwo rukundo.
ariko hari ikindi gikomeye cyane kurenza icyo ngicyo cyagombaga kuzurizwa muri urwo rugendo. Muri urwo rugendo, igihe Zakariya abonekewe na marayika amubwira ko agiye gusama, ko Elizabeth agiye gusama inda bakazabyara umwana bakazamwita Yohani, yanamubwiye yuko uwo mwana azuzura Roho Mutagatifu akiri mu nda ya nyina. Ninde utanga Roho Mutagatifu? Icya mbere cyo ni Yesu. Icya kabiri ni uko na Bikira Mariya akimara kwakira Yesu yamwakiriye ku bubasha bwa Roho Mutagatifu. Bikira Mariya ni wa wundi wuzuye Roho Mutagatifu, ariko unafite Yesu utanga Roho Mutagatifu. Akimara kuvuga yego, yakiriye Yesu muri we. Uwo Yesu rero byari ngombwa ko binyuze kuri Bikira Mariya nakora kuri Elizabeth wa mwana yuzura Roho Mutagatifu akiri mu nda ya nyina. Murumva yuko impamvu yari ijyanye Bikira Mariya gusura Elizabeth y'ikirenga ari iyo ngiyo yo kuzuza ubwo buhanuzi. Kuko Elizabeth arivugira ati, dore mbaye nkigusuhuza nkikuramutsa, maze umwana ntwite yisimbizanya ibyishimo mu nda. Bagahita batubwira ko nawe yahise yuzura Roho Mutagatifu, akavuga ati, mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye ngenderere. Kandi akanabwira Bikira Mariya ati, urahirwa wowe wemeye ko ibyo watumweho na Nyagasani bizaba. Ibyo byose rero biratwumvisha neza nta gushidikanya ko Bikira Mariya yajyanywe n'impamvu ebyiri zikomeye. Impamvu nyamukuru ikaba ari ituruka ku Mana nyirizina, nubwo Bikira Mariya yaba atarazi ko ibyo birimo. Iyo mpamvu nyamukuru ni ukuzuza ijambo ry'Imana akora kuri Elizabeth kugira ngo Yohana uri mu nda ya nyina yuzure Roho Mutagatifu nk'uko byari byaranditswe. Impamvu ya kabiri rero ni urwo rukundo rusanzwe rwo gufasha, kuko iyo aba ari cyo cya mbere cyonyine aba yarahise ataha. Ariko baratubwira ngo yamaranye na Elizabeth nk'amezi 3 abona gutaha. Birumvikana rero Bikira Mariya ntajya ajyanwa n'ubusa. Nicyo twashaka kugaragaza muri ubu butumwa bwa mbere. None na hano yaje kudusura ikibeho, yaratubwiye ngo ntabwo nazanywe n'ubusa. Kandi bavandimwe, hari indi video twakoze tubereka ko mu by'ukuri Bikira Mariya yazanywe no kuburizamo gahunda ya shitani ikomeye yateganyijwe imaze imyaka 150 n'ingahe. Icyo gihe hazari imaze imyaka 50 iteguwe iyo gahunda ya Rusuferi y'intambara ya gatatu yo gusenya ubukristo. Iyo ntambara rero Bikira Mariya yaje ikibeho aje kuyiburizamo, ariko azavuga ati, reka ntegura abakristo bamenye kubaho mu bihe bikomeye, bazaba ari bo batsinda shitani, bagaragaze ko uwamenye Kristo afite ububasha bwo gutsinda shitani. Bareke kuba batesi, bakira ibyo babonye, baba abantu bashishoza, bakamenya gahunda za shitani ziteguwe neza n'ibitero bya shitani bigabwe neza, bamenye kubitsinda bafatanyije na Bikira Mariya, bita cyane cyane ku gukurikiza ivanjiri kugira ngo babererwe neza mu miriroho zabo. Ngaho rero bavandimwe, ngicyo cyatumye Bikira Mariya nyuma yo kuza akarerera ikibeho avuga ati, ntabwo nazanywe n'ubusa. Bavandimwe, Bikira Mariya bitubwiye ati, ntabwo nazanywe n'ubusa. Twibuke yuko kuri ya Asomusiyo nyine, ni ukuvuga iminsi 13 mbere y'itariki ya 28 z'ukwa 8 1982,
Bikira Mariya yari yavuze ati muzumva ryari ko nazi isi yose. Yaje rero gukiza isi yose ayiburira, yayizaniye umuti wo kuyikiza nk'uko akunda kubivuga ati ibyo naje, ubutumwa naje mbazaniye ni umuti wakiza isi imeze nabi, nimubukurikiza ni wo muti. Ngayo nguko bavandimwe, niyo mpamvu iyi nteruro rero ku munyarwanda wumva ikinyarwanda neza, ntabwo nazanywe n'ubusa. Iyo nteruro ya Bikira Mariya irakomeye, ni ukubwira wa muntu uzi neza ururimi, witwararika. Iyo umuntu akubwiye ati sinazanywe n'ubusa, aba ashatse kukubwira ngo nazanywe n'impamvu ikomeye cyane. Iyo style no mu Gifaransa irahaba, niyo bita litote. Ku basomye le Cid ya Corneille, niho yavugaga, niho Chimene abwira Rodrigue wari umaze mu by'ukuri kwica se, akamuzanira inkota, ati nawe yakiruye insogote unyice nanjye mpfe kuko maze kwica so. Iraba ari mariage yacu birangiye, amaraso yacu arabavanze, unyice mveho rwose kuko nanjye nishe so, nawe we wihoreye. Muri icyo gihe rero umuco wo kwihorera mu bihugu by'i Burayi muri cya kinyejana cya 13 kuzamura ndetse na mbere, byari nk'icyubahiro kwihorera. Ariko interuro yabwiye Chimene yashubije Rodrigue irakomeye. Rodrigue wari umaze kuvuga ati nishe so, nawe rero fata inkota y'insogote birangire, tube mariage yacu birangiye ahangaha, ibaye consommer gutyo. Undi yaramubwiye ati va je ne t'aurai point, yavuze ati genda sinkwanga na busa. Sinkwanga na busa, ariko byo gushaka kumubwira ngo ndagukunda by'ikirenga. Nangaha rero Bikira Mariya yashaka kutubwira ngo ntabwo nazanywe n'ubusa, birashaka kuvuga ngo nazanywe n'impamvu ikomeye cyane. Mu byumve ndumva ahangaha byaba bihagije tumaze gusobanukirwa n'iyi nteruro ya mbere. Hanyuma interuro ya kabiri Bikira Mariya yabwiye Natalia kuwa 28 z'ukwa 8 1982 ni iyi ngiyi: hahirwa abatagereranya amazi y'umugisha nasanzwe. Bavandimwe, hari ikintu ngira ngo ngarukeho. Bikira Mariya uvuga amazi y'umugisha, arashaka ko tumenya ko amazi y'umugisha muri rusange ni amazi yahawe umugisha na padiri. Igihe cyose hagiye gukoreshwa amazi yo gutanga umugisha, yo gutanga batisimu, yo guha ibintu bitagatifu umugisha, ahabwa umugisha nyine n'ababyemerewe. Hanyuma agakoreshwa. Ushobora no kuyabika, kandi mu by'ukuri ababonekeye bagiye bahishurirwa ko amazi y'umugisha yirukana n'amashitani. Ni ibintu rwose bizwi neza. Wowe rero ushobora kugira amazi y'umugisha mu nzu yawe, ariko twibuke yuko atari amazi asanzwe, nyine tuyubahe icyo gihe. Amazi y'umugisha ntabwo ari nk'asanzwe. Noneho kugira ngo twumve uburemere bw'ayo mazi, Bikira Mariya afashe interuro ikomeye itangizwa na hahirwa. Hahirwa abatagereranya amazi y'umugisha nasanzwe.
nibyo rwose hahirwa abatagereranya ibyo bintu n'ibindi bintu bitagatifu byose. Amazi abaye igisanzwe cyoroheje, ariko noneho amazi y'umugisha afite igisobanuro gikomeye, kuko amazi y'umugisha turabizi, amazi yose mbere yo gukoreshwa mu bintu bitagatifu ahabwa umugisha. Mbere yo kubatiza bayaha umugisha, mbere yo guha ibintu bitagatifu umugisha bakoresheje amazi, babanza nayo ubwayo kuyasabira umugisha. Kandi ayo mazi impamvu afite igisobanuro gikomeye ni uko mu kuyaha umugisha bavuga ko n'igihe isi imaze kuremwa ngo Roho Mutagatifu yarerembaga hejuru y'amazi. Bikavuga yuko niba uyu munsi abantu bitirira inyanja indyi y'ikigirwamana nka Poseido, imana y'inyanja mu banyaburayi, oya, isi kiremwa ubwo bubasha ntabwo ari burimo. Roho Mutagatifu niwe wari urerembaga hejuru y'amazi. Hanyuma nanone amazi barabisubiramo ko yakoreshejwe mu gutsiratsiza icyaha. Igihe amazi y'umwuzure atsemye, mu by'ukuri abanyabyaha banangiye, ntabwo ikigamijwe. Niyo mpamvu hari abagiye mu nkuge kuko baba batanze batinangiye. Ntabwo Imana yari igamije gutsemba muntu, ahubwo yari igamije gutsemba icyaha ku isi. Abayumviye rero binjiye mu nkuge, bakomeza kureremba hejuru y'amazi. Nabo burya iyo wumvira Imana ntabwo urohama, ureremba hejuru y'amazi. Ngibyo ku buryo amazi yakoreshejwe mu buryo bukomeye mu gutsiratsiza icyaha, nk'uko Roho Mutagatifu yarerembaga nanone hejuru y'amazi. Amazi rero yakomeje gukoreshwa cyane. Buriya Abayahudi bambuka inyanja itukura, banyuze hagati y'inkingi z'amazi. Ni nka batisimu, ni ikimenyetso cya batisimu, ibavana mu bucakara ibajyana mu bwigenge. Nanone bagiye kwambuka bava mu butayu bagana mu gihugu cy'isezerano, bambutse Yorodani kwa kundi. Ariko noneho bigenda gute? Noneho kugira ngo amazi atandukane, byabaye ngombwa yuko binjiranamo isanduku y'ubushyinguro bw'isezerano. Abantu 12 bahagarara imiryango 12 ya Isirayeli bamanukanyemo isanduku y'ubushyinguro bw'isezerano. Amazi aratandukana, amwe aramanuka, andi arema inkingi, bambuka Yorodani ubutaka bwumutse, barambuka rwose. Ariko bambukiye noneho ku isezerano bagiranye n'Imana ku musozi wa Sinayi. Aha rero biratwumvisha ko uko kwambuka uva ahabi ujya heza unyuze mu mazi, nabo niyo batisimu yabo. Batisimu ya Yohani Batista yo kwisubiraho yari nko kuvuga ngo wibuke ko wageze muri iki gihugu wambutse Yorodani, wambukiye ku isezerano. Icyo gihugu uzakibeshwamo n'isezerano ry'Imana. Niyo mpamvu rero nanone umuntu wese washakaga kwisubiraho mu rwego rwo gutegura amayira ya Nyagasani yagombaga kwibuka rya sezerano. Kwisubiraho ni ukwibuka isezerano, akajya kwambuka Yorodani. Ibuka ko iki gihugu wakinjiye winjiriye ku isezerano, wamara no kwinjira ugezemo ukongera ugasubira mu isezerano wagiranye n'Imana kuri Sinayi, ndetse hakubakwa n'urwibutso rw'iryo sezerano. Ya mabuye yashinzwe, za nkingi z'amabuye zashinzwe zitoraguwe aho abasaseredoti
bari nako abantu 12 barahagarariye imiryango 12 ya Isiraheli bari bahagaze muri Yorodani. Burya rero bari bo bambutse nk'umuryango, ariko batisimu yo kwisubiraho ni umuntu ku giti cye. Amazi yakoreshejwe rero mu buryo butangaje. Yorodani n'uruzi rwahawe umugisha kubw'iyo mpamvu icyo gihe. Noneho batisimu rero nayo igihe cyose ikoresha amazi y'umugisha agahanagura icyaha cy'inkomoko. Urumva ubwo bubasha ayo mazi afite, ni amazi adasanzwe, ahubwo ni amazi ariho wa Roho Mutagatifu arerembaga hejuru y'amazi nyine. Niyo mpamvu ayo mazi afite uburemere bukomeye budasanzwe, ariko n'amazi ajya ahabwa umugisha, kandi uwo mugisha ntabwo ugabanyije nk'amwe iyo kubatizwamo. Ni umugisha wuzuye tukayagira mu rugo rwacu. Mboneyeho kuvuga yuko rero koko Bikira Mariya atigeze koko atanga iriba. Ririya riba ngo ryari rihasanzwe, ntabwo yigeze avuga ati ndabyemeye mbahaye iriba ridasanzwe. Ririya riba ryari rihasanzwe, n'abana biga i Kibeho buriya amazi bakoresha mu ishuri niyo bakoresha, ariko biratangaje kubyo bwo kwemera, kubwo kuba buriya musozi waramenetseho n'amarira ya Bikira Mariya, kuba yarawukandagiyeho, abantu bajya kuri ririya riba bafite ukwizera bakavoma ariya mazi. Bamwe bayahesha umugisha, abandi ntibayahesha. Hari n'abagenda bagakirira kuri iryo riba indwara. Mfite ubuhamya bwinshi cyane burimo abantu bari hafi yanjye bahakiriye bagiye kogera kuri ririya riba gusa, kandi babikesheje ukwemera, bavuga bati hano ni ku musozi mutagatifu. Ibyo gusa, kuba ari ku musozi mutagatifu n'ibihari n'ibitagatifu, ibyo byonyine. Ariko kandi Bikira Mariya ntiyigeze atanga amazi y'umugisha cyangwa isoko. Nta soko yatanze, ariko ya soko ihari, abavuga bati ni ku musozi mutagatifu Bikira Mariya, baragenda bagahakarabira cyangwa bakayanywa, bagakira ibintu byinshi cyane kubera ukwemera, kubera kuvuga bati ni ahantu hatagatifu. Rero noneho hari icyo tubwiwe uyu munsi tugomba gukomeza twite kuri ubu butumwa. Hahirwa abatagereranya amazi y'umugisha n'asanzwe. Ibyo bivuzwe ku mazi gusa, ariko tunatekereze ko hahirwa n'abubaha ibintu bitagatifu byose, ntibabigereranye n'ibisanzwe. Interuro ya gatatu, hahirwa abatagereranya amagambo yawe n'ayanjye, ko nduzi amagambo yanjye ntayagize ibitwenge. Hano rero Bikira Mariya nk'uko atazanywe n'ubusa, twitonde cyane. Ntabwo yaje kuvugira ubusa, ntabwo yaje kuvugagura, ntabwo Bikira Mariya ari injajwe. Buri jambo yavuze yarivuze hari impamvu, yarivuze azi yuko hari igihe kizagera iryo jambo rigakenerwa. Twitonde rero, twitondera amagambo ya Bikira Mariya, kuko twabonye yuko hari nk'amagambo y'ababonekewe babwiraga Bikira Mariya, hakaba n'amagambo ya Bikira Mariya nyirizina. Hari nk'ahantu Alfonsina yari azi ko asigaje kubonekerwa gatatu gusa, ariko nyuma yaho yabonekewe izindi nshuro nyinshi cyane, kuko we yabivuze nk'umuntu nyine ati nzi yuko ushigaje igihe gitoya, ushigaje inshuro 3 gusa kumbonekera gatatu gusa, none wajurira. Ariko nyuma yaho Bikira Mariya yamubonekewe izindi nshuro nyinshi cyane, ndetse imyaka myinshi. Nagira ngo ushaka kumenya inshuro
buri mubonekerwa yabonekeye muri bariya batatu bemewe azarebe mu mapaji ya nyuma y'igitabo cyanditswe na Sinayobye Edouard, ubu ni Musenyeri Edouard. Gusa burya iyo tureba igitabo tureba auteur, izina ririho, ntabwo yacyanditse ari Musenyeri, yacyanditse ataraba Musenyeri. Cyitwa igitabo cyitirirwa Sinayobye Edouard, ntabwo cyitirirwa Musenyeri Sinayobye Edouard. Aho rero tubyiteho cyane, nabyo yacyanditse ataraba Musenyeri, gusa uyu munsi nyine ni Musenyeri. Twibuke rero ayo umuntu ushaka wese kumenya amatariki yose y'amabonekerwa ya Kibeho, ayo ku mugaragaro n'ayo mu ibanga, yareba icyo gitabo. Dushobora no kuzabigarukaho ku kiganiro cyihariye, tukababwira inshuro muri mubonekerwa yabonekewe. Muri ayo mabonekerwa yose twitondere ikintu kimwe, ni amagambo ya Bikira Mariya. Tuyiteho, tuyumve neza. Hari ibibazo cyangwa amagambo y'ubonekerwa, ariko hari n'amagambo ya Bikira Mariya, ayo tugomba guha agaciro cyane, tukirinda kuyagereranya n'ay'ababonekerwa, tukirinda kuyafata kimwe. Nubwo umubonekerwa yabaza ibibazo bisanzwe byoroheje abantu bose bashobora kubaza, ariko twitondere ibisubizo bya Bikira Mariya. Amagambo ya Bikira Mariya tuyaha agaciro kayo, twoye kuyahindura ibitwenge. Kuko rero nkeka yuko bishobora gutuma bamwe babifata nk'ibisanzwe, bavuga n'ubundi se ko hari imvugo iharaye, n'ubundi se ko amabonekerwa atari ihame ry'ukwemera, akaba atari itegeko. Ariko mwumve, hari amagambo aba akomeye yatuma duha agaciro ya mabonekerwa, ya magambo yo mubonekerwa. Ko Bikira Mariya yaravuze ati, aragowe uzirengagiza uru rukundo mberetse kandi mbagaragarije. Rero niba Bikira Mariya yarabivuze, reka nyasome neza, kuko tuyasanga no mu gatabo ka Bwana Mundere Aloyizi, umubyeyi nyina wa Jambo nzagutumikira, muri ya magambo asoza amabonekerwa muri 1989, 1989. Bikira Mariya avuze ati, bana banjye, ngiye kubasezeraho, ndabakunda cyane. Icyakora aragowe uzirengagiza urwo rukundo mbasezeranije kandi mbabwiye. Kose bavande, koko waba iyi nteruro isa naho ari banzirizi ya nyuma. Bana banjye, ngiye kubasezeraho, agasubiramo gatatu ngo ndabakunda cyane. Icyakora aragowe uzirengagiza urwo rukundo mbasezeranije kandi mbabwiye. Ubu iyi nteruro ntitubwira neza ko amagambo ya Bikira Mariya agomba kwitabwaho, twirengagije ko atari inkingi y'indangakwemera yacu, ariko tukumva yuko ari urukundo rukomeye rwatumye aza, kandi akaza tubwira tukwemera kurabuze cyane munsi. Ati rero nimukora ibyo mbabwira, kuko niwo muti uzakiza isi imeze nabi. Noneho tukagira ibyo tutangira kuvuga ngo ibi ntibindeba, ibiya ntibindeba, ugatoranyamo ibyo uha agaciro n'ibyo udaha agaciro. Oya, amagambo ya Bikira Mariya yose tuyaha agaciro, ku babonekerwa bose bemewe na Kiliziya, amagambo yose tuyamenye, tuyaha agaciro. Ntituyitiranye n'ababonekerwa ngo tuhindure ibitwenge. Mbese umuntu wese wakumva iyi nteruro, cyane cyane abashumba, bagomba kwiyuha kuya, bagafata igihe cyo kuyiga no kuyasesengura, kugira ngo bavuge bati tuyiteho gute. Koko rero bavandimwe, kwita ku magambo ya nyina wa Jambo niko kwakira ubutumwa bwe, ni no kumuhoza, kuko yavuze ati nabazaniye ubutumwa naraje ntimwanyakira, mbazanira ubutumwa ntimwabwakira, nicyo gituma mbabaye. Reka rero
kwakira ubutumwa, kwakira amagambo yose ya nyina wa jambo, bibe kumuhoza, bibe kumwitaho. Kristo Yezu akuzwe iteka ryose. Amen. Oya, oya.